nitwa Ndahiriwe Mandela aho ndi umuyobozi w'itsinda ry'abaramyi ryitwa True Promises Ministries. Umukino wahuje True Promises na Aramyi Ministries, twese turi amatsinda y'ivugabutumwa kandi twese dukorera umwami umwe. Iyo dukina imikino nk'ingi tuba dushaka gusabana no kugirana ubushuti nk'abantu bafite intego imwe yo kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Cyane rwose biratworohera kubera ko tuba dusanzwe dukorana umunsi ku wundi, tuba dusanzwe tuvugana, ama event baba bafite tuba tuyazi, tuba dufite baba bayazi, abashinzwe department ya social affairs kenshi nibo bavugana kugira ngo bize koroha tuze coordinating gukina umukino nk'uyu. Ntabwo ari ubwambere, ni bwo bwambere ikinyana True Promises, ariko imikino ikunze kubaho, alarme na gisubizo, True Promises na gisubizo se, na healing, tugakina n'andi matorero agiye atandukanye. Ariko uyu munsi twa True Promises yakinye na Alarme Ministries. Ya, impamvu nta yindi ni uko n'ubundi dusanzwe dukina n'abandi bantu imikino igiye itandukanye, dusanzwe dukina n'andi matsinda agiye atandukanye, za gisubizo, zaza ni tempo, tugakina n'abacuranzi bakishyira hamwe tugakina. So nta yindi mpamvu idasanzwe yatumye duhita amahugurwa, ni kugira ngo turusheho gusabana no kurushaho kuganira nk'abantu bakorera umwami umwe. Ndi no mu bantu bari gutekereza icyo kintu cy'uko twazakora amarushanwa ahuza amakorali, tugafata muri ADEPR, tukajya muri Zion, tukareba True Promises, Alarme, zaza n'andi hantu hagiye hatandukanye, za restoration. Next year rwose nibikunda mu kwa munani turashaka gupanga ko twazakina turunywa, hagashyirwaho n'ibihembo. Ubu ni uwagishuti kuko nta gihembo kiriho, ariko icyo gihe tukazareba igikombe tukakigenera agaciro runaka, hanyuma tugakora turunywa ariko mu rwego rw'ivugabutumwa. Tukaba turi kuvuga ubutumwa, hanyuma tuganakiramo n'iyo mikino kugira ngo abantu nibize Yesu Kristo, tubyite nka sport evangelism. True Promises yari ikoze ubushize batizwa abantu 46 muri Bugesera, dukina n'ikipe y'abanyonzi bo mu murenge wa Ntarama mu Bugesera, hakizwa abantu 46. Turumva ko ari ibintu byiza cyane. So turashaka ngo tujye tugenda tubyagura umunsi ku wundi, nk'uko turi mu ndirimbo zifite intego yo kuvuga ubutumwa, dukore n'ama sport evangelism afite kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Usanzwe mu by'ukuri siporo ni ingirakamaro mu mubiri w'umuntu, kandi umukristo si ngombwa gusa ngo abe ari umukristo udakora siporo, kuko siporo ifasha mu buzima bwacu busanzwe. Aba ari na byiza cyane ko dukora siporo kugira ngo umubiri wacu umeze neza, kandi ikindi nadufasha n'ubwo busabane hagati yacu n'abo bantu dukunze kubana umunsi ku wundi, tukagira ubwo busabane ariko n'imibiri yacu ikagira ubuzima bwiza bwakoze siporo atari ubuzima. Kuko iyo turi mu rusengero akenshi turicara tutari gukora, ariko iyo tuje hano dukoresha igihaha cyacu, dukoresha umwuka wacu, abantu bagasabana kugira ngo umubiri ube umeze neza. Ya, murakoze. Mu by'ukuri nubwo umuntu ashobora kubarizwa mu itorero runaka cyangwa mu itsinda runaka, ariko twese dukorera umwami umwe ari we Yesu Kristo. Icyo mbasaba rero, ayo matorero agiye atandukanye, Zion, Restoration, ADEPR, True Promises, igisubizo, healing, ibi ni ibintu twagakoze buri gihe, kuko ubwacu tuba turi intumbero ni umwami umwe, n'abakijijwe ni umwami umwe tubahereza. Rero ibyo ntibyakadutandukanyije. Rero iyo bibaye imikino hano ubona ko abantu barimo baraseka, barishimye, itsinze igitego iraserebura cyane, nk'ubu True Promises imaze gutsinda ibitego bitatu kandi ubona ko ari byiza cyane pe, barishimye cyane. Alarme irashaka ko dukora returu kugira ngo bazishyure, urumva nk'ibyo bintu ukuntu ari byiza. Alarme ashobora kuba yitegura konseri, bizoroha cyane gutumira True Promises bitewe na bwa busabane bwagiye bugira n'amatorero. Rero nicyo bikenewe, kuko nk'uyu munsi ADEPR ikinye na Zion, abakristo bahita bamenyana, bagakundana, bakumva ko bose intumbero ari imwe, ariyo kubwiriza abantu kugira ngo baze kuri Yesu Kristo, ko twese niwe tuba turi kuvuga. Rero ubwo bumwe buba bukenewe, ubwo busabane buba bukenewe, uko kuza tugahuza hano biba bikenewe. Si ngombwa ngo umuntu yumve ngo ni umwadeperi gusa, ni umuzayo, ni umurestoration, ni umu True Promises. Tugomba kumva ko twese, nk'uko twese turi Abanyarwanda, rero n'abandi bagomba kumva ko twese dukorera umwami umwe ari we Kristo. Tukumva ko tugomba kugira ubwo bumwe, uko gusabana, uko guhuza. Rero ntabwo abantu bagakwiye guhora ngo ADEPR ikina imikino, Zion bakikora, ahubwo bagakwiye kujya bareba abandi matorero kugira ngo twese dukomeze guhuza no kumva yuko intego ari imwe twese, ariyo kugarura abantu kuri Yesu Kristo. Ya, murakoze cyane, Imana ibahe umugisha, turabakunda. Ni umukino mwiza w'abavandimwe bakora umurimo umwe wo kuramya no guhimbaza Imana mu busabane, umukino w'ubusabane ni mwiza cyane. Ibintu bikorwa gake, birakorwa baragiye abantu babyuka bakumva bakina, nubwo tutabibonera umwanya uhagije, ariko ni byiza, ni siporo. Ikindi ni ugusabana nk'abantu, nubwo turi ari True Promises ikaba na Alarme bose ari minisiteri, ariko hagomba kubaho guhura no kwishimana, tukishima muri football dukoresheje umupira w'amaguru. Football ihuza abantu
cyane cyane abasore gukina basanga ibintu byishwe se ko duhura no mu bindi bitandukanye yaba ari mu bitaramo bitandukanye tukaramya imana ariko ubu none twahisemo football nk'igikorwa kiduhuza abantu nyine bagatindana bagakina umupira cyane cyane twe dukunda football niyo mpamvu twahisemo gukina football urubyiruko rukijijwe twarusaba ikintu kimwe gusa gukizwa ni byiza kindi gukundana urukundo ubu ngubu match ya True Promises turushijeho gukundana cyane nubwo twari dusanzwe dukundana ariko turushijeho gukundana cyane si na True Promises gusa dusanzwe dukina n'andi matimu atandukanye tuzakomeza dukina n'ayandi kugira ngo dukomeze kwegerana nk'abavandimwe kandi icyo twasaba abantu mu rubyiruko rugenzi rwacu nari mbonye badutsinze bamaze kudutsinda n'ibindi ariko twishimye nta kibazo turabashimiye cyane imana ibahe umugisha icyo nabasaba ni kimwe gusa dukomeze tugire ubumwe n'imbaraga muri uyu murimo ntitukagume gusa mu bitaramo no mu makonseri gusa oya habemo no kwicara hari igihe tuzategura n'ubusabane tukicara gusa tugasangira True Promises ikazana amafaranga ngaya ntabwo twazana andi tukicara tukaganira tugaseka ibintu biba bimeze neza cyane murakoze cyane.